ibikorwa byawe komeza imihigo nakurata ndanguruye natinya kukunteye umuneza komeza imihigo Tori, komeza imihigo, ubwiza bwawe, kukugira rwema rwahuruje amahanga, komeza imihigo, umwete w'abagutuye ishaka n'umuco mwiza n'isaro ikutatse, komeza imihigo, wemeza abahizi, uri intwari n'amahanga arabizi, komeza imihigo. Mu mwaka wa 2006 Leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda y'imihigo. Ni gahunda yagaruwe mu Rwanda na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame nka bumwe mu buryo bwo kwishakira ibisubizo no kwihutisha iterambere rirambye ry'Abanyarwanda. Umuco w'imihigo waranze Abanyarwanda imyaka myinshi ukaba waratumye baharanira kwigira no kwihesha agaciro mu ruhando mpuzamahanga. Ibi byatumye u Rwanda rumenyekana nk'igihugu gikomeye kandi cyubashywe. Buri mwaka uturere twose n'izindi nzego z'igihugu zirahiga zikiyemeza ibyo zizaba zagezeho byose bigamije guhindura ubuzima n'imibereho y'umuturage bituma yishimira iterambere rirambye. Akarere ka Kicukiro ni kamwe mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali. Gafite ubuso bungana na kilometero kare 166 na metero kare 700 butuwe n'abaturage barenga 318,564. Akarere ka Kicukiro kagizwe n'imirenge 10, utugari 41 n'imidugudu 327. Gafite imirenge y'icyaro hanini ikorerwamo ubuhinzi n'ubworozi, mu gihe ikindi gice cy'umujyi gikorerwamo ubucuruzi buteye imbere, ibikorwa remezo nk'imihanda, imiturire igezweho n'ibindi. Akarere ka Kicukiro karatera imbere umunsi ku wundi. Ntitwakwibagirwa kandi ibikorwa by'ubukungu bigenda bivuka buri munsi birimo amasoko ya kijyambere yahinduye isura y'akarere ka Kicukiro ku buryo bugaragara. Ibi birajyana na gahunda yo kuvugurura zimwe muri santere z'ubucuruzi zikajyana n'igihe, bityo abacuruzi bagakorera ahantu hasa neza kandi hafite umutekano. Akarere ka Kicukiro muri mwaka wa 2019-2020 twari dufite imihigo 92. Muri yo nyingi y'ubukungu twari dufite imihigo 18 ihwanye na 19.6% % by'imihigo yose. Mu nkingi y'imibereho myiza twari dufite imihigo 54 ihwanye na 58.7% by'imihigo yose. Mu nkingi y'imiyoborere myiza twari dufite imihigo 20 ihwanye na 21.7% by'imihigo yose. Mu gushyira mu bikorwa iriya mihigo twakoresheje uburyo butandukanye, ariko cyane cyane uruhare rw'umuturage, kuko ubushake bw'umuturage, uruhare rwe mu gushyira mu bikorwa, mu kuyumva no kuyishyigikira, niho akarere ka Kicukiro gakesha intsinzi. Nimureke turebere hamwe rero uko imwe muri iyo mihigo kahize yashyizwe mu bikorwa, twibanda cyane ku mpinduka yagize ku mibereho n'iterambere ry'abaturage bo bagenerwa bikorwa bibanze. Mu bukungu akarere ka Kicukiro kahize ibikorwa 18 byiganjemo ibyerekeye ubuhinzi n'ubworozi, guteza imbere ibikorwa remezo birimo imihanda, amashuri agezweho kandi ajyanye n'icyerekezo, guhanga imirimo, kwinjiza imisoro no guteza imbere ubucuruzi n'ubukorikori. Reka ibyagezweho muri uyu mwaka w'imihigo wa 2019-2020 tubihere ku muhigo wo kwinjiza imisoro n'amahoro, kuko imari niyo ituma ibikorwa hafi ya byose bigerwaho. Mu rwego rwo kongera ingengo y'imari y'akarere ikomoka ku misoro n'amahoro hagamijwe kurangiza ibikorwa akarere kiyemeje, akarere ka Kicukiro kahize kwinjiza imisoro n'amahoro bingana n'amafaranga y'u Rwanda miliyari 7
miliyoni 727 ibihumbi 974 na 93. Reka turasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba BTN TV. Nizera ko badukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu mukomeje kugubwa neza. Tugiye kurebera hamwe ishusho y'akarere ka Kicukiro, nicyo kiganiro tuza kugirana namwe ku isaha ya saa moya. Akarere ka Kicukiro ni kamwe mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali. Mumaze kubona bimwe mu bikorwa bihakorerwa, mumaze kubona uko aka karere gateye muri iyo documentaire twari dutangiye. Aho tugiye kureba byinshi bitandukanye, turaza kureba ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, turaza kureba ku bijyanye n'ubukungu muri aka karere, turaza kureba ibikorwa remezo tuze no kureba muri gahunda yo kurwanya icyorezo cya COVID-19. Ni ikiganiro rero ngiye kugezwa nange Celestin na Ishusho, nk'uko maze kubimenyera muri iki kiganiro, tuzubaha umwanya namwe mukaza gutanga ibitekerezo. Mu kanya gato tuza kubana imirongo za telefone, tuza kubagaragariza aho muzo kwifashisha mutanga ibitekerezo. Muradukurikira kuri Canal Plus kuri chaîne 388, mushobora kandi kudukurikirana kuri Star Times kuri chaîne 106, naho kuri satellite muradukurikirana kuri chaîne 782. Ntabwo rero dushobora kwirebera hamwe ishusho y'aka karere ka Kicukiro ndi genyine, cyangwa se nk'umunyamakuru mvuge ngo gagaze gutya. Niyo mpamvu ntari genyine muri studio, ngiye guha ikaze umuyobozi w'aka karere kugira ngo tubane muri iki kiganiro, arusheho kutugaragariza ishusho nyayo y'aka karere ka Kicukiro. Umuyobozi w'akarere, reka tubahe ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane. Murahita munibwira abadukurikiye. Murakoze, nitwa Umutesi Solange, nkaba ndi umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro. Murakoze cyane. Nimwe rero tujye kubana muri iki kiganiro. Tugiye kuhita tuninjira mu kiganiro nyirizina, nubwo bamwe bari babikurikiye gatoya. Nituza no kubona umwanya igihe kidukundiye, turaza kubasigiramo iriya documentaire kugira ngo barusheho gusobanukirwa, ariko n'ubundi byinshi mugiye kudufasha kubigeza ku badukurikiye ndetse n'abaturage ba Kicukiro. By'umwihariko akarere ka Kicukiro ni akarere gateye gate, mubaze muduhe ishusho y'aka karere mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina. Murakoze cyane. Akarere ka Kicukiro ni kamwe mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali, kakaba gahana imbibi n'akarere ka Bugesera, akarere ka Gasabo, akarere ka Nyarugenge n'akarere ka Rwamagana. Kari hagati muri utwo turere, kagizwe n'imirenge 10, utugari 41, kakaba gafite imidugudu 327 n'amasibo 2578. Iyo navuga ko ariyo ncamake mu bigize akarere ka Kicukiro. Kari ku buso bungana na kilometero kare 166.7. Kakaba gatuwe n'abaturage ibarura rusange rya 2012 ryari ryagaragaje ko gatuwe n'abaturage 318,000 na 564. Ariko amakuru mashya dufite mu byiciro by'ubudehe turimo dukoresha uyu mwaka agaragaza ko gatuwe n'abaturage 350,000 na 621 bari mu ngo 96,729. Uko amakuru y'ubudehe abigaragaza, icyiciro cya mbere dufitemo imiryango 4,698. Icyiciro cya kabiri dufitemo imiryango 330,881. Icyiciro cya gatatu dufitemo imiryango 556,784. Hanyuma icyiciro cya kane dufitemo imiryango 1,366. Navuga ko ariko karere ka mbere mu makuru atangwa n'ibyiciro by'ubudehe gafite abatishoboye bakeya, kaza ku mwanya wa mbere. Ni nako amakuru yatanzwe n'ibarura rusange rigaragaza imibereho y'ingo ACV ya gatanu, nayo niko yakagaragaje. Mu makuru y'ingenzi wenda twavuga ashimangira iyo mibare, muri ACV ya gatanu bwa bushakashatsi bugaragaza imibereho y'ingo bwakozwe muri 2017, mbabarire bwakozwe muri 2018, bwari bwagaragaje ko ubukene dufite muri Kicukiro buri kuri 11%, mu gihe ku rwego rw'igihugu iki gipimo kiri kuri 38.2%.
urumva ko harimo Kicukiro iri hejuru y'igipimo rusange cy'igihugu. Hanyuma ku bukene bukabije Kicukiro twari turi kuri gatatu n'ibice bitanu niko ACV ya gatanu bigaragaza, mu gihe urwego rw'igihugu ubukene bukabije bwari kuri 16%. Birashaka kongera gusobanura impamvu akarere ka Kicukiro ariko kabaye umwanya wa mbere mu kugira ibipimo navuga byiza ugereranyije n'ibyari biri ku rwego rw'igihugu. Ku ngo zifite amashanyarazi uko ACV bigaragaza turi kuri 84 n'ibice 4%, ariko ubona hamya ko byaniyongereye kuko kuva muri uwo mwaka wa 2017 kugeza ubu ngubu buri mwaka tugira ingo zihabwa amashanyarazi. Icyo gihe urwego rw'igihugu amashanyarazi yari kuri 27% n'igice 1%, urumva ko navuga ko cyari igipimo kikiri hasi. Ku ngo zakoreshaga gaze cyangwa biyogaze mu guteka Kicukiro twari ku 13%. Ahangaha mpamya ko ni igipimo cyazamutse cyane ukurikije imyumvire abanyarwanda bagize cyangwa by'umwihariko abaturage b'akarere ka Kicukiro mu gukoresha gaze kuva mu mwaka wa 2017 kugeza muri uyu mwaka turimo. Icyo gihe ku rwego rw'igihugu abakoreshaga ingo zakoreshaga gaze cyangwa biyogaze zari 11%. Hanyuma ku ngo zakoreshaga zikoresha amazi meza ACV ya gatanu yari yagaragaje Kicukiro nk'akarere gafite ingo zingana na 92.2%, urwego rw'igihugu byari 87.1%. Ku isuku n'isukura twari kuri 94.5%, urwego rw'igihugu ari 87.3%. Hanyuma ku ngo zikoresha telefone Kicukiro twari kuri 91.4%, urwego rw'igihugu turi kuri 66.9%. Ibyo ni bimwe mu bipimo navuga by'ingenzi byerekana imibereho iterambere n'uburyo abaturage babayeho n'uko bishoboye ndetse n'urugendo rugihari mu kugira ngo igihugu gikomeze kwihuta. Tufashe ku bundi bushakashatsi nabwo bukorwa n'ikigo kibarurishamibare bugendanye n'umurimo buheruka nabwo muri 2017, abari mu gihe cyo gukora mu karere ka Kicukiro bari 67.7%, mu gihe ku rwego rw'igihugu bari 52.9%. Hanyuma abadafite akazi muri Kicukiro twari dufite 17.2%, urwego rw'igihugu cyo gihe bari 17.18%, aho ho navuga ko byendaga kwegerana. Wenda nakomeza ni kugira ngo turangirize rimwe ku ishusho rusange y'akarere ka Kicukiro. Dukomeje mu burezi, akarere ka Kicukiro ni akarere gafite amashuri menshi kandi harimo n'amashuri agezweho. Dufite ibigo by'amashuri 85 by'amashuri abanza, tubariyemo n'ibyigenga n'ibikorana na leta n'ibya leta, tukagira amashuri yisumbuye 32, tukagira TVET 28, hanyuma tukagira amashuri makuru na za kaminuza 6. Muri ACV ya gatanu nk'uko nakomeje kuyifataho nk'aho hariho nahereye, abana bagejeje igihe cyo kwiga icyo gihe muri 2017 abari mu ishuri mu karere ka Kicukiro bari 92.4%, mu gihe ku rwego rw'igihugu iki gipimo cyari kuri 87.7%. Abana bafite imyaka yo kwiga bagombaga kuba bari mu mashuri yisumbuye twari dufite 50.4%, mu gihe iki gipimo ku rwego rw'igihugu cyari kuri 24.3%. Aho naho ni igipimo cyadusabaga gushyiramo imbaraga ndetse ni kimwe mu bipimo duhiga buri mwaka kugira ngo kizamuke kigere kuri gahunda dufite ya 2024 yo kugira ngo iki gipimo kizabe kigeze hejuru ya 95%. Ku buzima kubyerekeranye n'abana bari munsi y'imyaka 5 kugwingira akarere ka Kicukiro twari kuri 17.7%. Nanone niko karere ka mbere kagaragazaga ko gafite abana bake bagwingiye bari munsi y'iyo myaka 5, kuko ku rwego rw'igihugu iki gipimo cyari kuri 38.5%, niko DHS yabigaragazaga icyo gihe. Nanone kakongera kakagaruka ku mwanya wa mbere ku ikoranabuhanga muri 2018 ubwo ACV yakorwaga ya gatanu, ingo zari zitunze computer zari kuri 29.9%, mu gihe ku rwego rw'igihugu izi ngo zari 3.3%. Ku korana n'imari, abakorana n'ibigo by'imari twari tugeze kuri 97.7%.
hanyuma ku rwego rw'igihugu twari kuri 89% ku ijana. Mu bipimo bikorwa n'ubushakashatsi bwimbitse, navuga ko ari ibyo twari twafasheho nk'urugero kugira ngo tubashe kwereka abantu iterambere ry'akarere ka Kicukiro, ariko turigereranya n'iterambere rusange ry'igihugu, kugira ngo nituza no kuganira tuze kubona aho duhera tuvuga ngo ise aka karere gafite ibikorwa bingana gutya ubusanzwe gasanzwe ari karere ki. Nasoreza ku cyerekeranye n'imiturire, nubwo nta bushakashatsi bwimbitse bwo burakorwa, ariko nabyo ku makuru tubona tunashingiye ku ngendo shuri zikorerwa ku karere ka Kicukiro, navuga ko ariko karere ka mbere kabashije kugira icyo twita amasite atunganije neza mu buryo bugezweho ajyanye n'igishushanyo mbonera bizwi kuri physical plan, gafite site nyinshi kandi zitunganije neza ziriho imiturire igezweho. Kuko kugeza ubu dufite site ya Nunga, ya Rwananka, ya Bisambu, ya Karembure, ya Nyabikenke, ya Murinja, ya Karama, ya Busanza na Kimo irimo gutunganywa. Twamaze gukatamo ibibanza, twamaze gushyiramo imihanda, harimo ibikorwa remezo ku buryo butwakira uturere twinshi. Buri mwaka twakira uturere tuza kutwigiraho kureba ngo se za physical plan zikorwa, kwa gutunganya site bikorwa gute, uruhare rw'umuturage n'uruhe, uruhare rwa leta n'uruhe, kugira ngo abaturage babashe kwishyira hamwe bature mu buryo bugezwe bujyanye n'igishushanyo mbonera, ariko leta nayo baherekeze mu gushyira ibikorwa remezo. Murakoze cyane, ndumva nabangarukiye aha ngaha mu byerekeranye n'ishusho rusange. Yakoze cyane n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro, Madame Solange, niwe turi kumwe muri iki kiganiro. Murakoze cyane kuduha ishusho ngari kandi mu buryo buvunaguye igaragaza aka karere mubereye umuyobozi. Reka rero tugende noneho tugende icyo navuga ngo ni etape par etape cyangwa ikintu ku kindi, Kicukiro ku kindi. Reka duhere ku mibereho myiza y'abaturage. Umuyobozi, icyo mugaragaje ni ukuvuga ko abaturage ba Kicukiro babayeho neza ukurikije n'abandi mu gihugu. Muratubwira imibereho noneho muri rusange. Ibi turabihuza na gahunda zifasha abaturage kubaho neza, hari ahandi tubona bikaba ngombwa ko abaturage kugira ngo bagire babashe kugira icyo bagezeraho bisaba kureba uburyo bafashwa muri gahunda za VUP mu mirimo itandukanye. Mu mibereho myiza y'abaturage noneho twinjemo neza bihagaze bite? Ubwo tugeze mu mibereho myiza y'abaturage, wenda ndaza kugenda ntanga ingero nifashishije ibikorwa byagiye bikorwa muri uyu mwaka dushoje w'ingengo y'imari ya 2019-2020. Nubwo akarere ka Kicukiro ariko ka mbere mu kugira imibare myiza yerekeranye n'iterambere ry'ubukungu ndetse n'imibereho myiza, ariko turacyafite abatishoboye tugomba kwitaho nk'uko n'ubundi n'ibipimo byabigaragaje. Turacyafite mbere na mbere uyu mwaka wa 2019-2020 umwihariko wari ukugira ngo twite ku bibazo byari bibangamiye imibereho myiza y'abaturage. Wari uwo mwihariko uturere twose ariko na Kicukiro irimo twari dufite mu mihigo yacu. Muri iyo gahunda rero twubakiye imiryango 155, amazu agezweho ya kijyambere, tubifashitanyijemo n'abaturage ndetse n'abafatanyabikorwa. Uyu munsi uwo mudugudu w'icyitegererezo uri i Masaka ahitwa Rusheshe, ahatujwe iyo miryango 155 yari yabaruwe n'abaturage bagenzi babo, bemeza ko umuturage runaka ntabwo yishoboye, ntashobora kwibonera icumbi ari kubera ari mu cyiciro cya mbere kubera ibibazo runaka yahuye nabyo by'imibereho y'ubuzima. Abaturage bafatanya n'ubuyobozi tugira uruhare mu kumwubakira amazu akomeye ajyanye n'icyerekezo cy'umujyi. Ariko kandi dufite n'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi batishoboye, nabo uyu mwaka twubakiye imiryango 36, nayo iri kuri iyo site ya Rusheshe, ni site y'icyitegererezo. Ubwo muri rusange twubakiye imiryango 191 iri kuri iyo site. Iruhande rwayo hakaba hari n'ishuri, ikigo cy'amashuri nacyo turimo kuhuzuza. Ariko dufite n'indi mirimo, imirimo y'amaboko yagiye ihabwa abatishoboye, haba muri VUP cyangwa mu Budehe. Naho dufite imishinga twakoze yo kubaka amavomero aciriritse, yo gukora imihanda. Dufite imihanda twakoze Gahanga ikorwamo n'abaturage, dufite imihanda twakoze Masaka muri gahunda ya VUP, aho dufite abaturage muri gahunda zose za VUP barenga 300,000 babagenerwa bikorwa ba VUP, nabo duherekeza kugira ngo tubafashe
kwiteza imbere no kuva mu cyiciro cya mbere bagana mu cya kabiri, kuko nk'abo baba bafite imbaraga zo gukora, iyo baherekejwe neza usanga babashije kwikura mu cyiciro bajya mu kindi. Kandi n'ubuhamya baduha bo batubwira ko iyi minsi bamara bakora ibafasha kubaho, ibafasha kwiteza imbere. Mu bindi nkiri muri byo bibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage, twari twarabaruye imiryango itaragiraga ubwiherero, ndetse n'indi miryango yari ifite ubwiherero butujuje ibisabwa. Nahereye ku bigendanye n'ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage, kubera ko wari umwihariko w'uriya mwaka w'imihigo. Hano rero twafatanyije n'abafatanyabikorwa amavuriro yigenga atwubakira ubwiherero 120 ku miryango itaragiraga ubwiherero namba. Ubu uyu munsi iyo miryango ifite ubwiherero bwujuje ibisabwa, bwubatse neza, burimo sima, bukinze, busakaye, bumeze neza. Ariko kandi twagize n'abaturage n'abandi bafatanyabikorwa ku miryango yari ifite ubwiherero butujuje ibisabwa, bwa bundi usanga budasakaye cyangwa bubururugi, nabwo burenga 200 twarabwubatse muri uyu mwaka, tubujyanisha kuko n'ubwiherero bwo gukoreshwa mu mujyi. Hanyuma mu mibereho myiza nkiri muri gahunda y'imibereho myiza, turaza no kuvugamo no mu burezi, ariko turavugamo no mu bigendanye n'amazi meza n'isukura, nabyo biri mu bigendanye n'imibereho myiza. Hari utuzu utwo twita kiosque z'amazi zubatswe hirya no hino mu mirenge, kugira ngo amazi meza arusheho gukomeza kugera kuri benshi. Uyu mwaka twari twubatse kiosque 10 mu mirenge yo hirya no hino y'akarere ka Kicukiro, hanyuma no kujyana amashanyarazi ku ngo zitari ziyafite. Nacyo ni kimwe mu bikorwa twakoze mu mibereho myiza. Ariko no mu mashuri twujuje ishuri rigezweho ry'ikitegererezo rya Karembure, no muri documentaire mwaribonye, tugira ngo tubonereho n'umwanya wo gushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko iri shuri ni impano yari yageneye abaturage b'akarere ka Kicukiro, by'umwihariko akagari ka Karembure mu murenge wa Gahanga, ubwo yifatanyaga natwe mu mwaka wa 2017. Abaturage baramuganiriza bamwereka ikibazo gihari muri aka kagari cy'uko abana bakoraga urugendo rurerure bagana hari amashuri mu mirenge ituranye na Gahanga. Icyo gihe rero yasize yemereye abaturage ko Karembure hazashyirwa ishuri kandi ry'ikitegererezo. Nibyo koko, huzuye ishuri ry'ikitegererezo rifite ibyangombwa byose, rifite ibyumba by'ikoranabuhanga, rifite aho kwigira ibyo twita za laboratwari, rifite aho kwigira ubumenyi ngiro, ariko rifite n'amashuri yubatse mu buryo bugezweho, ku buryo duhamya ko umwana uzaza guhererwa ubumenyi muri iri shuri azahava koko afasha ubumenyi bufite ireme. Natwe tuzakomeza kurikurikirana kimwe n'andi mashuri turimo twubaka muri uyu mwaka, kugira ngo abana bacu cya kintu twajyaga tugira cyo kuvuga ngo ireme ry'uburezi, uko amashuri ibyumba by'amashuri byiyongera, uko tugenda tugira amashuri agezweho, uko na politiki y'uburezi igenda ivugururwa, abana bahasohoke kuko bafite nabo uburezi butanga umusaruro, ubumenyi bufite ireme. Ariko twujuje n'andi mashuri hirya no hino, ibyumba by'amashuri, dufite andi mashuri ageretse yuzuye n'undi mu murenge wa Gahanga hari amashuri 2, Gatenga tuhujuje ishuri rigeretse, Kanombe tuhujuje ishuri rigeretse, ariko no mu yindi mirenge huzuye ibindi byumba by'amashuri nabyo bitageretse. Tukirigeze ku buzima, ubwo turacyari muri ya nkingi y'imibereho myiza, uyu mwaka akarere ka Kicukiro twabashije kugurira ibitaro bya Masaka imbangukiragutabara yujuje ibisabwa. Tuyakira twaravugaga ngo ni vewiti n'ambulance ariko igezweho rwose, n'ambulance yujuje ibisabwa, irimo ituma na ba baganga babasha kugera kuri wa murwayi mu buryo bwihuse, kandi koko bakamutabara kuko harimo ibyangombwa byose umuganga ashobora kwifashisha kugira ngo agobe ku murwayi. Nayo ni imwe mu gikorwa twishimira twagezeho uyu mwaka, ikaza ikurikiranye n'amavuriro biraciriritse yuzuye mu murenge wa Gahanga nk'umwe mu mirenge dufite irimo iturwa cyane mu karere ka Kicukiro, wabonaga ikeneye serivisi z'ubuvuzi. Dufatanije rero n'abikorera huzuye amavuriro 2, hamwe ryuzuye muri Nunga n'irindi ryuzuye naryo mu kagari ka Murinja mu murenge wa Gahanga, kandi ubu ngubu yatangiye
gutanga serivisi ku baturage. Ariko mu buzima ni byinshi twakoze, harimo ibyo gukurikirana abana bari bafite imirire mibi, aho twafatanije n'abaturage, umuturage ku giti cye bagategura gahunda y'iminsi 12 mu kugira ngo bondore wa mwana wapimwe akagaragarwaho imirire mibi, hanyuma ababyeyi mu mudugudu bakishyira hamwe bagaherekeza uwo mwana ufite imirire mibi, nyuma y'iminsi 12 umwana akabavuyemo, ariko bagasigarana inshingano zo gukomeza kumukurikirana ku buryo atazigera n'ubundi asubira inyuma. Ibikorwa by'isuku n'isukura nayo nabivuzeho. Mu buzima hakozwe n'ubukangurambaga bwo kuboneza urubyaro, nubwo navuga ko ibikorwa by'ubukangurambaga byinshi byakomwe mu nkokora n'iki cyorezo, kuko hari ubukangurambaga bwinshi twari twatangije, harimo ubwo ngubwo bwo kuboneza urubyaro, harimo bwo kujyana abana mu marerero ibyo twita ECD, harimo ubwo gukangurira abantu kugira isuku mu ngo, gukaraba intoki, kugira za kandagira ukarabe, n'ubwo bwakomeje no mu gihe cy'icyorezo. Ariko navuga ko bwa bukangurambaga buhuza abantu benshi, ubwo twari twatangije mu gihembwe cya gatatu n'icya kane, wasanze iki cyorezo kibi bukomye mu nkokora. Hanyuma tugiye mu nkingi y'ubukungu, naho wenda ndagenda mvuga mu ncamake, ntabwo navuga ngo ibikorwa binini kuko ibikorwa byose biba bifite icyo bimariye umuturage, ahubwo ndavuga mu ncamake. Mu bukungu buriya icyo nabonye, abaturage benshi b'akarere ka Kicukiro babifuza imihanda. Ku buryo rwose usanga benshi bavuga ati dufite umuhanda ukoze mu buryo bw'ibitaka, ariko tubonye kaburimbo, tubonye kaburimbo. Akarere rero karagerageza ku buryo buri mwaka tuba dufite umuhanda tuzakora. Uyu mwaka dushoje wa 2019-2020 hari umuhanda akarere kakoze wa Kagarama Muyange, ni umuhanda muremure w'ibirometero 3 birenga, ku buryo usanga ni umuhanda wahinduye karitsiye ya Kagarama, ndetse ukabuzabasha no kuduhuza mu gihe tuzakomerezaho, n'indi ukabaduhuza n'indi mirenge, kuko uwo muhanda mu gihe uri muri bya bindi twita projet akarere kaba gafite, tuwukoze ukakomeza wagenda ukagera ni Kanombe, ariko ibyo ni imishinga ikomeza. Ariko aka kanya uwo muhanda urahuza utugari twa Kanserege na Muyange, kandi hatuye imiryango myinshi, ubona byarahinduye ishusho y'uriya murenge wa Kagarama. Hari n'umuhanda twakoze ugana ahazwi nka stade ya cricket, ni mu murenge wa Gahanga, kwari ukongerera agaciro n'imikino kugira ngo n'abakinnyi ba cricket ndetse n'abafana babashe kuhajya, kuko ni na stade mpuzamahanga y'uyu mukino. Mu gihe hategurwa imikino tube twiteguye abaza kubadusura ntibazasange tukiri umuhanda w'ibitaka. Nkiri ku mihanda rero ndagira ngo nshimire mbikuye ku mutima abaturage b'akarere ka Kicukiro, kuko hari imihanda myinshi yakozwe ku bufatanye n'abaturage. Abaturage ubwo bakagira igitekerezo bati leta yaduhaye umuhanda mugari, reka noneho twebwe umuhanda winjira muri karitsiye zacu tuwikorere. Ubwo twizihizaga umunsi mukuru wo kwibohora hirya no hino mu karere ka Kicukiro mu mirenge itandukanye, abaturage bagiye bashimirwa uru ruhare bagize mu kwiyubakira imihanda ibajyana muri karitsiye. Turabafite abaturage biyubakiye imihanda mu murenge wa Kanombe, mu murenge wa Nyarugunga, mu murenge wa Kagarama, mu murenge wa Gahanga wa Gatenga, mu murenge wa Gikondo, naho hari abakoze kwicanira ku mihanda. Ibyo byose abaturage bakora ni kwa no mu murenge wa Niboye, naho harimo abaturage batangiye kwikorera umuhanda. Ubwo bukangurambaga rero navuga buri mu baturage iryo shyaka bafite, bakavuga ati koko nka ka karere gatuwemo n'abantu benshi navuga bifite, reka natwe tugire umusanzu wacu twikorera. Bakabikora babyibwirije, icyo bakora ni ugutumira ubuyobozi ati nimuze murebe n'ibyo turimo dukora bifite ireme, tukabaha icyo nakwita ko ari inkunga tekinike. Abakozi bacu bagasura iyo mihanda bakareba niba uburyo barimo bakora, uburyo barimo bavanga ari imihanda kuko ishobora kuba ikomeye, izabarinda ivumbi, izabarinda icyondo, izatuma karitsiye yabo yiyongerera agaciro, kandi aho tugeze dusanga bimeze neza. Aha rero ku mihanda no ku bikorwa remezo, abaturage b'akarere ka Kicukiro bari kumwe n'ubuyobozi ku kigero navuga ko ari n'ijana ku ijana. Abizanira interinete, abizanira amatara rusa ibyo gucana ibyo twite kereraje publique muri karitsiye zabo akicanira. Aho ngaho urabona ari wa muturage uvuga uti
nanjye ngira itafari ryanjye nshyira mu iterambere ryaho ntuye. Tukaba rero tubibashimira n'ibindi bikorwa byinshi bakora mu bukungu n'ibyo bafatanya na leta mu kwikorera. Tukiri mu bukungu araho twigeze kuvuga kuri centre z'ubucuruzi zirimo zivugururwa. Abaheruka Kicukiro centre neza hazwi nka Kicukiro centre murimo murabibona mu miterime y'ubu ngubu navuga nti habereye ijisho. Harimo haravugururwa yamazu wabonaga adasa neza atajyanye ni igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Ku bufatanye n'abacuruzi, ku bufatanye n'abikorera bahariya muri Kicukiro centre, abasigaye barabarirwa ku ntoki kandi nabo bafite iryo shyaka ryo kuvuga ngo simbari njyewe usigara inyuma, simbari njye usigara inyuma mu ishusho nziza y'akarere kacu, mu ishusho nziza ya Kicukiro centre Kabeza, centre y'ubucuruzi ya Kabeza naho baratangiye kuvugurura, centre y'ubucuruzi ya Gahanga nabo bari mu mishinga barenda gutangira, n'ahandi n'ahandi. Ni gahunda dufitanye n'abacuruzi mu bufatanye n'ubuyobozi by'uko bavugurura aho bakorera. Niba koko umuntu avuga ati ngiye ncuruza ibikoresho byo kubaka, unabibonere kuri yanza acururizamo, nawe aharimo akorera hubaka usange ko hubatse mu buryo bufite isuku kandi buhamagara koko umucuruzi. Hanyuma mu bukungu n'ubundi tukiri muri iyo nkingi, nubwo Kicukiro ari akarere kazwiho ko ari ako mu mujyi, ariko buriya tugira ibishanga duhingamo. Turahinga, duhinga imboga, duhinga imbuto, duhinga ibigori, tugira imirenge nka Gahanga, imirenge nka Masaka igira ibishanga binini kandi dukuramo umusaruro ushimishije, ku buryo usanga tunagemurira n'uturere tundi duturanye. Mu nkingi y'imiyoborere myiza, wenda kugira ngo nihute, horo naho icyo tureba cyane mu miyoborere myiza ni imitangire ya serivisi. Aha ngaha navuga ko naho ntabwo Kicukiro ntabwo twibagirwa ko ibyo twakora byose umuturage agomba kuba ari ku isonga. Hano rero nubwo twakomwe mu nkokora n'iki cyorezo cya COVID, ariko twashatse ibyo gukomeza gusabana na wa muturage wacu. Dushyiraho rero umurongo utishyurwa wa 45 75, kugira ngo dukomeze twakire ibitekerezo, twakire ibibazo, twakire ibyifuzo by'abaturage. Kandi na mbere ya COVID na nyuma yaho nabo ngo ubu murongo urakoreshwa, abaturage barawifashisha babaza, basobanuza, baduha n'amakuru, tukaba tunabibashimira. Mu miyoborere myiza ikindi navuga, dutangira gahunda yo gukemura ibibazo by'abaturage, twari twasanze abaturage benshi baza bafite ibibazo bigendanye n'ubutaka, imiturire, kubaza amakuru ku butaka kugira gute. Icyo gihe rero twariceye nk'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro dushyiraho umunsi wihariye wo kwakira ibibazo bishingiye ku butaka. Twari twawutangiye ari umunsi wo ku wa gatatu wa buri cyumweru, tugatera tente hanze ku karere tugasabaniramo n'abaturage, abayobozi, abakozi bo mu ishami ry'imyubakire n'imiturire, tukaba turi kumwe n'abanyamategeko. Hanyuma abaturage bakaza bazanye ibibazo byihariye by'ubutaka, kuko murabizi ko ibibazo rusange tubyakira ku wa kabiri, ni naho tugenda tukajya mu nteko z'abaturage. Twari twashyizeho rero icyo nakwita nk'ako gashya ko kugira ngo nk'akarere gaturwa cyane, akarere ntatinya kuvuga ko usanga abantu benshi baba bifuza kukagana mu byendakiranye na serivisi z'ubutaka, duha umwanya koko abatugana tubakire nta kindi tuvanzemo. Kandi twabibonyemo umusaruro, nubwo gahunda z'inteko z'abaturage zabaye zihagaze, ariko aho iki cyorezo kizagendera iyo gahunda tuzongera tuyisubizemo, kuko twari twayibonyemo umusaruro kandi tubona ko irimo inaha ibyishimo abaturage bacu, agataha anyuzwe, abasanze bose ugasanga aramuganiriza ku kibazo kigendanye n'ubutaka n'imyubakire gusa, n'ubundi tuzayisubukura. Kuri ibyo bikorwa bitandukanye ku mazi, bavuga ku mazi ubundi niryo shingiro ry'ubuzima, ko ikibazo cy'amazi ajya akunda kubura mu bice bitandukanye mu mujyi. Hari igihe tujya tunumva ukajya kumva ngo ku bitaro amazi yabuze, kandi ntabwo mu gihe wenda mukanya turaza no kuza ku bijyanye no guhangana n'iki cyorezo cya COVID, ariko mu gihe tutarakizaho ku mazi abaturage bihagaze bite, nta mpungenge zihari ku mazi, cyane cyane iyo turi mu gihe cy'imvura nyinshi cyangwa igihe cy'izuba ryinshi, byo usanga amazi yagabanutse. Aho ngaho dufatanya na wasake gashyiraho bwa buryo bwo gusaranganya, ariko natwe mu kunganirana uyu mwaka twari twashyizeho kubaka twatuzu, ariko hari n'andi mazi akurwa mu butaka hasi, nayo twari twakoresheje kugira ngo aze yunganira aya ngaya,
ayo twari twubatse utuzu 10 kugira ngo nibura aho yamazi asanzwe yaboneka ku miyoboro ya WhatsApp n'abatabonetse utwo tuzu tuze tuyunganira by'amazi izo ngamba mwagiye mufata twari twanabivuzeho mwavuze ku bijyanye n'ubuzima ariko ndagira ngo ngaruke ku buryo bwagutse hari amavuriro atandukanye usanga nko mu turere kimwe tw'icyaro Kigali nuko atari icyaro ugasanga ho hari amavuriro yibanze bita poste de santé hari kajya ama santé de santé iyo bari hagati mu karere ka Kicukiro dufite ibitaro by'akarere bya Masaka wenda ari kamba ibyo mperaho tukagira n'ibitaro byo ku rwego rw'igihugu bya Kanombe ariko nabyo byubatse mu karere ka Kicukiro tukagira centre de santé nazo muri buri murenge dufitemo centre de santé hanyuma tukagira na poste de santé zo ntabwo turabasha kugira poste de santé muri buri kagari ariko dufite icyerekezo ko uyu mwaka utugari twari dusigaye tuzadushyiramo nazo izo poste de santé uyu mwaka turateganya kubaka poste de santé zinde 3 hanyuma tukavuga ngo tukizemo poste de santé mu tugari navuga ko serivisi z'ubuzima kugeza ubu ntabwo zari ikibazo cyane gikomeye mu karere ka Kicukiro cyane ko ibyo biza byunganirwa n'amavuriro yigenga nayo tugira yaba ari amavuriro manini n'andaciriritse yigenga nayo tugira mu karere ka Kicukiro ngize kutubwira kubijyanye n'imirenge mutubwira za Masaka za Gahanga n'ahandi abantu bashobora guhinga mufite ibishanga byiza ariko umuntu ashobora kwibaza ubuhinzi n'ubworozi biragendana ntabwo Kicukiro mujye mworora urakoze nibyo biragiye uvuga nti hari ibyo tugenda tuvuga yenda mu ncamake turorora muri Kicukiro n'ikimenyimenyi uyu mwaka dushoje dufite imiryango irenga 100 yorojwe muri gahunda ya Girinka icyo rero ni ikimenyetso ko muri Kicukiro gahunda y'ubworozi nayo turayishyigikiye tukagira n'undi muhigo twari dufite ugendanye no koroza amatungo magufi aho naho twatanzemo inkoko dutanga mihene naho mu baturage kugira ngo dukomeze dushyigikire ubworozi yaba ubw'amatungo maremare n'ubw'amatungo magufi ni gahunda nayo ngaruka mwaka tugira mu karere ka Kicukiro yakoze cyane ni umuyobozi kubikorwa bindi twakoze nari ntaragera kubikorwa bigendanye n'imiyoborere myiza narindaga kubisorezaho muri gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge twari twakoresheje ibiganiro bya ndu munyarwanda aha navuga ko mu gashya twabonye ubwo twari tugeze mu bihe bya covid hari ikiganiro twari twarateganije cyandu munyarwanda mu midugudu ntabwo icyo gihe cyadukundiye kuko ntabwo abantu bagombaga gukora amateraniro rusange begeranye twifashishije itangazamakuru dukora ikiganiro cyandu munyarwanda kinyura kuri televiziyo y'u Rwanda usanga abaturage barabishimye ibyo bagombaga kuganira mu midugudu tubasaba ko bakurikira ikiganiro bakabiganirira mu muryango kandi uko twagiye tubihabwaho muri ya telefone navuze itishyurwa no mu bundi buryo bw'ikoranabuhanga kuri email kuri Twitter abaturage batweretse ko bagendanye natwe kandi ko bibafashije muri iki gihe ababyeyi bari bari kumwe n'abana babo kongera kuganira neza ku mateka y'igihugu cyacu no kugira ngo bongere bubake ihame rya ndu munyarwanda ikindi navuga nuko muri icyo kiganiro twaboneyeho kumurika ibigwi by'abarinzi b'igihango dufite mu karere ka Kicukiro ni igitabo twabakoreye aho dusobanura ibigwi bya buri murinzi w'igihango kugira ngo tubigireho kandi ibigwi byabo byandikwe bimenyekane bireke kuba ubuhamya bwo mu magambo gusa ahubwo ndetse n'abana batoya n'urubyiruko bazasoma icyo gitabo bamenye ngo umuntu kanaka dorabye yakoze by'ikirenga byatumye abo murinzi w'igihango natwe twakwigiraho ikindi nuko turimo dusoza gutunganya ikiciro cya kabiri cy'ubusitani bwo kwibuka ni gahunda nziza turimo dukora ku rwibutso rwa Nyanza mu karere ka Kicukiro n'ubusitani buzagenda busobanura amateka ya genocide yakorewe abatutsi mu buryo bufatika wenda tuzagira umwanya wo kumurika neza uyu mushinga ariko nabyo ni bimwe muri mu bikorwa binini navuga twakoze muri uyu mwaka urakoze cyane n'umuyobozi yashingwa bikorwa karere ka Kicukiro niwe turi kumwe muri iki kiganiro madame Solange turimo turareba ku bijyanye n'ishusho y'aka karere ni byinshi cyane bitandukanye yatubwiye haba ubuhinzi n'ubworozi nk'uko mubyumvise yaba imibereho myiza y'abaturage byaba ibikorwa remezo ku bijyanye n'ubuzima ndetse n'ibindi bitandukanye twagiye tugarukaho reka noneho twinjire mu bihe turimo ni ibihe bitoroshye isi yose ndetse n'u Rwanda
aho turaje gushinga n'icyorezo cya COVID-19 giterwa na gakoko ka coronavirus. Reka turebe ingamba muri Kicukiro ubu bigeze he, muhagaze mute, se nta mbogamizi muri guhura nazo, abaturage barabyumva, amabwiriza bari kuyakurikiza? Urakoze cyane Celeste. Navuga ko muri rusange amabwiriza abaturage bagiye bayumva kuva mu kwezi kwa gatatu, ubwo igihugu cyacu cyagiraga umurwayi wa mbere wabonetseho iki cyorezo cya COVID, akarere ka Kicukiro kari karanatangiye izo ngamba. Twari tumaze iminsi turi mu bukangurambaga bwo kwigisha gukaraba intoki, cyane cyane twibanda ahantu hahurira abantu benshi, haba muri gare, mu masoko, mu masantere y'ubucuruzi. Icyorezo cyagiye kugera mu Rwanda dusa nk'aho twiteguye mu ngamba zacyo mu kukirinda. Aho kiziye hagiye haza amabwiriza, twagiye tugezweho n'inzego nkuru z'igihugu z'uburyo twakwirinda. Abaturage b'akarere ka Kicukiro bafatanyije n'ubuyobozi, yaba muri gahunda ya guma mu rugo, icyo gihe byagiye binaba ngombwa ko abanyarwanda n'abaturarwanda batari babashije gukomeza gukora imirimo yabo, igihugu kibagobokira icyo kibaha. Icyo gihe twari kumwe n'abaturage bamutwara siboni, bamenyaga ngo kwa kanaka bari basanzwe bakora ibi n'ibi, ariko uyu munsi kubera kuguma mu rugo ntabwo bahari. Ibyo byari ukugira ngo wa muntu uri mu rugo ataza kurenga ku mabwiriza ajya gushaka uko yabaho. Icyo gihe bahawe ibyo biribwa, tuza kugenda umunsi ku munsi amabwiriza agenda avugururwa, imirimo imwe irongera irasubukurwa, ubucuruzi bumwe bwongera gukora. Nabwo ukabona abaturage ba Kicukiro bari kumwe n'ubuyobozi, nubwo ntavuga ko ari ijana ku ijana, kuko mu mibare tugenda tubona abarenze ku mabwiriza. Aba nabo rwose ngira ngo mbagaye, kandi na nabasabe kumva ko iki cyorezo kirasaba umusanzu wa buri wese, kirasaba ko buri muturage mu rwego rwe, buri muntu mu mbaraga ze, buri muntu mu myumvire ye yumva ko akenewe nk'umusanzu we kugira ngo duhake iki cyorezo. Iki cyorezo nubwo cyandura vuba, nubwo cyandura mu buryo bwihuse, ariko iyo abantu bashyize hamwe baragitsinda kandi bigashoboka. Uyu munsi rero navuga ko hari aho twateshutse nk'akarere ka Kicukiro, kuko hari imidugudu dufite ikiri no muri guma mu rugo. Ibyo rero bigaragaza ko harimo umuntu utarumvise neza aya mabwiriza akazana cya cyorezo, hanyuma akagenda akaba imbarutso yo kwanduza abandi, ku buryo bikurizamo n'imidugudu gushyirwa mu rugo kugira ngo ibanze ikurikiranwe neza, ivurwe neza. Icyakoze navuga ko ntabwo ari ibintu twavuga ngo abaturage benshi ni abatabyumva, ahubwo abenshi ni ababyumva, kuko n'abaduha amakuru abenshi ni abaturage. Abatubwira ati aha ngaha hari abantu barengeje ku masaha yo gutaha, abatubwira ati aha ngaha hari butike ikora nk'akabari, abatubwira ati ariko muterere ijisho mu isoko iri n'iri murebe uko bimeze, abatubwira ati hano hari moto itwaye umugenzi atambaye agatambaro imbere cyangwa ntabwo abashe kumuha wa muti wo gusukura intoki. Ni abaturage bari mu byiciro bitandukanye, barimo rwa rubyiruko rw'abakorerabushake, harimo abaturage baba bagenda babashije kumva amasomo neza, harimo abayobozi, harimo inzego z'umutekano, harimo inzego z'ubuzima. Uru rugamba tururimo neza kandi turi mu bufatanye. Gusa ndongera gusaba abantu kudacika intege. Hari ushobora kuvuga ati ariko se ko ibintu byahereye mu kwa gatatu tukaba tugeze mu kwa karindwi, iki cyorezo kizagenda? Yego kizagenda, ariko kugira ngo kigende ni uruhare rwanjye, ni uruhare rwa buri wese, ni uruhare rw'abadukurikiye kumva ko ntakwiye kureberera urenga ku mabwiriza. Hari serivisi zakomwe mu nkokora n'iki cyorezo, zimwe nari nagiye nzikomozaho, nko guhura, gukora inama rusange, gukora umuganda rusange uhuza abantu benshi, gukora ibikorwa bituma abaturage bahurira hamwe. Ibyo byagiye bikorwa mu nkokora. Gahunda z'uburezi turabizi ko kugeza ubu ngubu amashuri ntabwo aratangira, n'ibindi. Ariko uko tugenda dutera intambwe, navuga ko izi serivisi zimaze kongera gukora nizo nyinshi kurenza izitari zafungurirwa. Ubwo rero dukomeje kubyitwaramo neza, twasubira mu buzima busanzwe kandi mu gihe gito. Nkaba aricyo navuga ku byerekeranye no kwirinda COVID. Mbere yuko tuyiva ko reka tugaruke ku nsengero, muracyagenzura ndetse no mu cyumweru gishize nubwo bateranaga akenshi ntabwo bateranye, ubu Kicukiro bihagaze gute? Murasanga bujuje ibisabwa ni benshi cyangwa naho nta barimo bakora? Murakoze. Ku byerekeranye no kongera gukora kw'insengero, nabyo navuga ko ari urugendo, kuko ariko hano reka mbanze nshimire ubuyobozi bw'amadini n'amatorero turimo dufatanya muri iki gikorwa,
hamwe n'inzego zindi tusanzwe dufatanya n'ubundi mu kwirinda COVID no gukurikirana kw'amabwiriza ya COVID yubahirizwa. Ariko kubyerekeranye n'insengero hari zatangiye gukora mu karere ka Kicukiro. Hari zateye intambwe mu myiteguro yihuse, zitegura neza cyane mu buryo navuga bw'icyitegererezo, ku buryo uhagera ugasanga amabwiriza rwose bayumvise. Bashyizeho uburyo bunoze bwo gukaraba intoki no kusukura intoki kubabagana, wakwinjira mu rusengero ugasanga bahanye intera mu buryo buhagije, bateguye uburyo bwiza bwo kwandika abaza gusenga, bateguye indangururamajwi zihagije ku buryo ntawuza gutizanya, bateguye uko abantu baza kwinjira n'uko baza gusohoka, bateguye abakorerabushake bo mu rusengero baza gufasha abantu, ugasanga rwose no kuza kuhagenzura ku munsi wo guterana ukabona ko akazi karoroshye, ndetse ukumva ko wahamagara n'abantu kwa buruti nimuze mujye kwigira hariya. Hari ahandi rero tugera, hari n'abaduhamagara bati nimuze munsure murebe aho ngeze imyiteguro mungire inama. Turahajya tugasanga haruba yaragerageje ariko ugasanga hari akantu yibagiwe, tukamwibutsa tukamubwira tuti ibuka ko iteraniro nirisohoka uzongera usukure mbere y'uko ushyiramo iteraniro rya kabiri, kandi uzakenera umuti. Ibuka ko uzaganwa n'abantu batandukanye bazakenera gukaraba intoki, yaba ari abafite ubumuga n'abatabufite, ugomba gutegura buri wese ahazakarabira. Ibuka ko ushobora kugira gutyo kwizera ufite amazi ahagije, nyamara ukwiye kugenda n'ikigega ku buryo y'amazi nabura bitazahagarika gahunda yawe. Ugasanga wari wateganyije wenda ko hazandika umuntu umwe, kuko abaje gusenga bagomba kwiyandika, ukamubwira uti ibyiza niba uteganya kwakira abantu ijana cyangwa barenga, byaba byiza uteguye amezi atatu cyangwa atanu yo kugira ngo na wa muturage ntaze gutinda ku murongo aho bandikiranaho, ukamwibutsa gushyiraho ibimenyetso, kuko umuturage we uje afite inyota yo kuvuga ati narimaze igihe ntagera mu rusengero, kuza kongera kwibuka ngo ariko hagati yanjye n'umuntu reka nongere nshyiremo metero, birasaba ngo ubuyobozi bw'idini cyangwa itorero bari bwo bimufashamo. Navuga rero ko ari urugendo turimo, ntabwo ari igikorwa twavuga ngo kizaragira mu cyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri, kuko buri wese arimo aritegura bitewe n'ubushobozi bwe, ariko binatewe nawe nuko yumva iki cyorezo. Haraho bisaba ko twongera kwigisha nk'ubuyobozi turabikunda, kuko aho kugira ngo umuntu yizere ko yisukuye yiteguye ameze neza yahamagara ubuyobozi, uretse ko natwe tugira gutya tukajyayo akavuga ati nimuze mbereke ibyo nkora hanyuma mungire inama. Izimaze gukora rero kugeza ubu navuga ko bimeze neza, ntawe uradutungura ngo akore ibyo tutavuganye, ibyo twemeranije n'ibyo bakora, kandi turifuza ko ariko byakomeza. Yakoze cyane ni Madame Solange n'umuyobozi ushinzwe ibikorwa akarere ka Kicukiro. Turimo turareba ibishusho y'aka karere, turimo turagenda tunasatira umusozo ngendi yiserese na Ishusho ko mfashijwe na Jeff Nunzima ku buhanga bw'ibyuma, anadufashe kuri telefone batangira ibitekerezo. Dushobora kwakira telefone imwe cyangwa ebyiri mbere yuko dusoza. Murayibona nimero kuri screen yanyu ni 0786 6385 3. Iyo niyo duhamagaraho ushaka kugira ikibazo uyu muyobozi w'aka karere ka Kicukiro. Uyu ni umwanya muto cyane dusigaranye dushobora kukwakiraho. Uza kuri telefone ubwo Jeff aradufasha tumwakire. Mbere yuko wenda dusoza, mbere yuko kandi mugira n'ubutumwa muha abadukurikiye ku bijyanye n'abaturage ba Kicukiro, mwavuze ko n'abaturage basobanutse n'abaturage ndetse banifashije ugereranije n'abandi, mukurikije uburyo nk'abatishoboye ese hari uruhare barimo bagira kugira ngo bafashe bagenzi babo, wenda muzasigare nta n'umwe utishoboye, bose bazabibishoboye mufite? Yego, baragira cyane uruhare rwo kugira ngo dufatane urunana mu kukura n'abari inyuma bihute nabo tugiye bagendane n'abandi. Abaturage b'akarere ka Kicukiro bararugira. Urugero nigeze kukubwira ku mazu yubatswe, yubakiwe abatishoboye 155, ariya mazu umuturage yari yaragize uruhare mu kwemeza umuturage mugenzi we. Nk'akarere rero turaganira tunyuze mu nzego zihagarariye abaturage zitandukanye, ariko wagera ku baturage bakavuga ati rero uyu muturage ni njye wamwemeje. Kandi nzi neza ko uyu mwaka wa 2019-2020 twinjiye muri viziyo 2020-2020. Kuki nanjye ntagira uruhare mu gutuza mugenzi wanjye? Ni igikorwa cyihuse kigenda neza, abaturage babikorana ishyaka, ari abatanze umuganda, ari uwavugaga ati ngenda guhasima, ngenda bigenza gutya, ngenda guha intebe,
atari ko rwose uyu mubyeyi uyu musaza uyu mukecuru ntabwo bikwiye ko akomeza kurara mu gikoni cy'ahantu kandi duhari navuga ko n'imbaraga twabonye dufite akarere ka Kicukiro kuri ubwo bushake n'iryo shyaka abaturage b'akarere kacu bafite ikindi nigeze gukomozaho no kufasha abana bari mu mirire mibi ni ibintu byakozwe n'abaturage ubwabo nkubwije ukuri ntangiye ngo y'imara akarere kashyize muri iki gikorwa nyamara abana barakize abana barenga 130 twari dufite barakize bava mu mirire mibi kubera uruhare rw'umuturage ku isuku n'isukura abaturage ubwabo nibo babigira mu ruhare rero navuga ngo uko ubona umutima w'abaturage b'akarere ka Kicukiro nta wifuza kugenda wenyine buri wese abavuga ati urwego rw'imyumvire ngezeho ngirundi waba utari warugeza bako fasha gutera intambwe fashe nawagira hagira ku buryo usanga na nyuma y'umuganda iyo byabaga wasangaga bibaza batari ko nta muntu dufite waba utarabona mitiweli kugira ngo tugire uko tumukemurira ndetse tukinjira no muri covid nubwo igihugu cyagobotse ndetse kigaha imiryango myinshi ariko navuga ko hari n'umuturage warebaga mugenzi we akavuga atari ko nubwo igihugu cyatanze ibi reka nange ngira uruhare rwanjye nkoraho reka muhe ikiro cy'isukari reka nanatanga aya makuru ugasanga nta wishimiye kuba yajya mu gipangu ngo afunge atazi ko mugenzi we yiriwe atazi ko yaramutse uwo mutima rero w'ubufatanye uwo mutima wo guteresha intambwe abandi uwo mutima wo kwifuza ko buri wese yava mu kiciro cyo hasi akajya mu gikurikiyeho abaturage bakarere ka Kicukiro barawufite yakoze cyane mbere yuko dusoza telefone sinzi no bya dukundi ariko hari bumwe mu butumwa abantu baratanye no kugenda babohereza hari ubutumwa bw'abanyonzi bamwe bavuze ati nyaboneka rwose yatumye ubuzo ntagende mutadusabye ngo dukorere ubuvugizi ngo abanyonzi murabakorera ubuvugizi iki mu kazi kabo ka buri munsi wenda babarizwa muri Kicukiro kuko ariko karebe muyobora murakoze nigeze kuvuga ko muri ibi bihe turimo bidasanzwe turacyari mu bihe bidasanzwe hari serivisi z'ubucuruzi serivisi z'imirimo zemerewe gukora hari n'izindi zitaremererwa gukora kubera kureba ugasanga ibyago bizirimo bishobora gukomeza kongera imibare ya covid atari uko ubuyobozi butifuza ko abantu bakora ahubwo ari uko tureba tukavuga ese uyu muntu nakora nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa bibiri ryatsinda ryose rikaba risubiye mu rugo kandi risubiye irirwaye aho ntibyaba ari ikibazo abanyonzi rero na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yigeze kubivuga ati nimwe mwihanganye gato yaturebe amerekezo y'iki cyorezo nitubona kitworoheye tukabona bishoboka ko hari uburyo bw'ubwirinzi kuko iyo urebye ibyasabwa abamotari kwambara kasike kubanza kuzitunganya gushyira agatambaro ku mugenzi ku buryo badahura k'umunyonzi urareba ugasanga ntabwo bishoboka nta kasike abanyonzi bagira wenda ngo tuvuge ngo biraba ari ya ntera niba umunyonzi atwaye umugenzi agakorora ari inyuma y'umunyonzi ya matembabunza arahita agera ku munyonzi ako kanya n'umunyonzi nawe yaramutse yitsamuye ya matembabuza arahita ajya kuwahetsa ako kanya yambaye agapfukamunwa birashoboka ariko niburiyo yambaye ya kasike birushaho kwirinda ariko na ya ntera ya hagati n'umunyonzi nabyo ugasanga haracyarimo ikibazo y'umunyonzi n'uwahetse umva rero nibyo koko igihugu kirabizi ubuyobozi burabizi ndetse n'ikimenyimenyi aho bigaragaye ko umunyonzi ari warutunze urugo turacyakomeza gukurikirana imibereho yabo kimwe n'abandi bakora mu zindi serivisi harimo abakora mu tubari kugeza uyu munsi natwe tutari twemererwa gukora abo nabo iyo tubonye imibereho yabo rwose ubuzima bw'urugo ari we rwari rushingiyeho turabagoboka nko muri bwa buryo n'umuri twagobokagamo abantu muri gahunda cyagiye abantu bari muri kuma mu rugo kumva rero ntabwo ari uko bibagiranye ntabwo ari uko igihugu kitazi ko bari basanzwe bakora ahubwo nuko muri ibi bihe bidasanzwe tubona ibyiza ari uko baba bategereje gatoya kugira ngo hataza kubaho gukomeza kuzamura imibare murakoze cyane mbere yuko dusoza mugire ubutumwa cyangwa se icyo mubwira abaturage ba Kicukiro by'umwihariko ariko n'abandi baruditeze amatwi banadukurikiye muri rusange murakoze ubutumwa bwa mbere natanga ni ubwo gushimira abaturage b'akarere ka Kicukiro uruhare rwabo turashimira rwose uburyo bafatanya n'ubuyobozi mu guteza imbere akarere ka Kicukiro tugashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu
tugashimira cyane nyakuba Perezida wa Repubulika by'umwihariko mwabibonye ko mu mihigo dushoje dufite urwibutso uretse ko no mu bindi bisanzwe n'ubundi akomeza kutuba hafi ariko nk'akarere ka Kicukiro turashima cyane tugashima abafatanyabikorwa bacu kuko ibyo dukora nk'akarere umusanzu wabo navuga ko ari ntagereranywa baratwunganira muri byinshi aho tuberetse gahunda y'ibikorwa duteganya usanga dukora nk'ikipimwe icyo navuga rero nuko turacyari mu rugendo rw'iterambere turacyashaka kubaka Kigali twifuza nari nabivuze mu karere ka Kicukiro ni kamwe mu turere tugize umujyi wa Kigali turacyasabwa kunoza imiturire yacu turacyasabwa kubaka imihanda ibyo byose ni ibikorwa duteganya gukomeza gukora turacyasaba uruhare rw'umuturage mu gutanga ibitekerezo uyu mwaka turimo turubaka amashuri ibyo ni ibikorwa duteganya tuzakomeza n'undi no gukora n'indi mihanda ariko dusaba n'abaturage gukomeza kugira uruhare mu bibareba yaba gusigasira ibyakozwe ariko no guharanira ko byiyongera ubutumwa rero natanga bundi ni ukuvuga ngo ibyo twakoze tubyiteho tubisigasire reke kwangirika ariko tunaharanire ko byiyongera iterambere ni ubugendo ariko twibuke ko tukiri muri COVID iki cyorezo nitutirinda ibi byiza tubonye bigize akarere ka Kicukiro imishinga minini irimo ikorwa sinarangiza ntavuze uno muhanda wa Bugesera munini urimo waguka dufite ahantu nyaburanga Nyandungu hateguwe dufite Karico Village irimo yuzura hejuru ku irebero dufite ibyiza byinshi muri Kicukiro bikomeza byiyongera ariko nitutarinda ubuzima uzasanga iki cyorezo kibikomye mu nkokora twubahiriza amabwiriza buri wese yumve ko uruhare rwe rurakenewe kugira ngo tubashe gukomeza kongera ibyiza tumaze kugeraho nkasoza rero nshimira n'itangazamakuru ni bamwe mu bafatanyabikorwa akarere ka Kicukiro gafite bakomeye badufasha kugira ngo abaturage bakunda akarere bakunda ubuyobozi babwibonemo bamenye ibikorwa kenshi binyuzwa mu itangazamakuru nabo rero turabashimira cyane abanyamakuru batandukanye by'umwihariko BTN iki kiganiro mwa mwateguye n'umuyoboro mwiza wo kugira ngo umuturage amenye ibikorerwa ahandi amenye umurongo akarere gafite amenye ibikorerwa mu karere turabashimiye nasoza rero mvuga ngo dukomeze twese imihigo akarere ka Kicukiro gakomeze kiyubake tugere kure twubake byiza twubake byinshi kandi turabishoboye murakoze cyane murakoze cyane reka twite tunabashimira ko bari badukurikiye reka mbisegure gato kuri ikibazo ndate cya telefone tutadukundiye none kugira ngo barafite ibitekerezo ashore kubabaza n'umwanya ruturangiranye n'umuyobozi inshingo bikorwa akarere ka Kicukiro mu mpine bisigara ideya kugira ngo kubyumva bamwe bizabagora nanjye bijya bicanga nkavuga Meya n'umuyobozi w'ikigo gikorwa akarere ka Kicukiro Madame Solange niwe twari turi kumwe muri iki kiganiro yatugaragarije mu buryo burambuye ishusho y'aka karere ka Kicukiro abereye umuyobozi tubonewe no kubashimira mwakoze cyane namwe mwari mudukurikiye mwese reka mbashimire kuba mwabanye natwe reka nshimire Jeff Niyonzima muzungu wamfashije kubanga bw'ibyuma kugira ngo amajwi n'amashusho bibagereho bimeze neza gatanu kuri gatanu nge ndi Selesena wirusha mwako mbifurije gukomeza kugira ijoro ryiza n'icyumweru gihira